bayise sosiyete ikorana n'abadayimoni cyangwa se nyirayo ngakorana n'amashitani, bayise sosiyete itizewe. Impamvu yashyizeho Jaguar nabyo byatumye benshi bayibazaho byinshi. Jaguar Express cyangwa se Jaguar Express BC yamenyekanye cyane mu gutwara abantu ibavana mu bihugu ibajyana mu bindi, cyane cyane muri kano karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Jaguar Express hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Uganda yitwaye abantu karahava. Ariko iyi Jaguar Express yavuzweho inshuro nyinshi gukora impanuka, rimwe na rimwe bati ni ibitambo biba biri gutambwa, abandi bati na wamenyana umuvuduko mwinshi. Mu minsi ishize yongera gukora impanuka, maze yarimo kuva Kampala yerekeza Kigali, abagera ku munani basiga ubuzima. Uganditi, we close this Jaguar Express in Uganda. Duhagaritse uyu mushinga wa Jaguar Express utwara abantu mu gihugu cya Uganda, bitewe n'imfo zikomeje kugaragara za tonato z'ibisi cyangwa z'ibisi zitwara abantu. Byagenze gute kugira ngo bisi za Jaguar zihagarikwe? Wari uzi ko bayihagaritse burundu? Nimba utarari umunyenga muri Jaguar warasibye, kandi ababuze abantu muri Jaguar nabo ni ukwihangana. Ndabikubwira, ni mujye mu Rwanda ho ni mu marere imihanda yemewe yo gukoreramo ingendo, bisi zajya zinyuramo zonyine nta wundi muntu zivanzeho. Mize atandatu mwigeragezwa ngo ayikaze mumubwire byose ku ihagarikwa rya Jaguar n'ibyo bindi kuvuga ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda. Ikaze. Nibyo muri gihugu cya Uganda, Jaguar Express yamenyekanye nka sosiyete itwara abantu n'ibintu ibavana mu bihugu bajyana mu bindi, cyane cyane bavana mu Rwanda bajyana muri Uganda. Ariko kandi ni sosiyete yavuzweho inshuro nyinshi gukora impanuka. Impanuka mu gihugu cya Uganda ni ibintu bisa n'ibimenyerewe binajyanye ngo n'uburyo bw'imiterere y'iki gihugu, ndetse no kuba igihugu ngari kinini, kubw'ibyo ngo abashoferi bakaba batwara ku muvuduko ku rwego rw'ejo ngo bagire iyo bajya. Nago babitangaje kubona bisi igendera ku muvuduko w'154 cyangwa se 160 ibirometero 160 mu isaha. Muribuka ko mu Rwanda umuvuduko mwinshi ari 80 bakuba kabiri y'ibyo na ngombwa bakarenza, bisi ikwarara ikakunyuka cyangwa numara byuguciyeho. Uko niko izo bisi zitwara abantu benshi ziba zigenda zivuduka zirukanka. Jaguar ariko yo yavuzweho ibintu byinshi nkuko natangiye mbikubwira, yanavuzwe ko kuba ngo nyirayo yaratanze ibitambo kwa shitani kugira ngo mu gihe runaka ngigitanga ibitambo cyangwa se abantu bagiye bapfa bibe nk'ibitambo bitambiwe nyiri sosiyete. Bamwe bati ni mite cyangwa se za mvugo zo kuvuga ngo ni ibihimbano, ntago ari ukuri kurimo, ntago ari kubirimo, ntago amafaranga ari kwa Madame Samake. Ibyo byo reka tubyihorere kuko najyamye cyabyo gihari. Ariko izi Jaguar zavuzweho nanone kugira ibibazo byinshi. Muri zo bisi za mbere zarahinduwe hazanwa ishyashya z'imyanya itatu, ubwo ni imyanya itandatu ku murongo, mbere yari imyanya ibiri double. Uyu munsi ni itatu. Jaguar yari ifite uburyo bwa internet wifi iri free cyangwa se ya rusange. Iyi Jaguar kandi yari ifite aho iparika ubwayo, parking yayo i Kampala. Ikindi kandi iyi Jaguar yari imaze kugira imodoka nyinshi zikora ubutwazi bw'abantu n'ibintu bava mu gihugu kimwe bajya mu kindi. Gusa impanuka iherutse gukora itumye byose bihindura isura. Umunyamabanga wa Leta ya Uganda ushinzwe imirimo rusange n'ubwikorezi Fred Byamukama yatangaje ko sosiyete itwara abantu ya Jaguar yahagaritswe mu gihe cy'iminsi igera ku 10 nyuma yaho bisi yayo ikoze impanuka ikagwamo abantu 8. Iyi bisi yavaga i Kampala muri Uganda yerekeza i Kigali mu Rwanda, yakoze impanuka mu ijoro ryo ku itariki ya mbere Nzeri 2024 ubwo yari igeze i Masaka. Iyo gihe yagonganye n'ikamyo ya Fuso. Umuvugizi wa polisi muri aka karere Twahakasirye yasobanuye ko iyi mpanuka yatewe n'umuvuduko ukabije w'izi modoka, yapfiriyemo abantu 8 abandi 40 barakomereka. Mu bapfiriye muri iyi mpanuka harimo umunyarwandakazi w'imyaka 28 y'amavuko witwa Kariza Aline ukomoka i Nyagasambu mu murenge wa Fumbwe akarere ka Rwamagana. Kuwa 11 Nzeri ubuyobozi bwa Jaguar bwari bwatangaje ko bwiteguye gukora nta n'inzego bireba kugira ngo wamenyekane icyateye impanuka no kugira atazongera kuba impanuka nk'iyi. Isosiyete yakomeje igira iti, icyo dushyize imbere ni umutekano n'imibereho myiza y'abagenzi bacu, kandi turi kuvugurura imikorere yacu mu rwego rwo gukumira ibindi bibazo mu gihe kizaza.
nkuko televiziyo ya NTV yabitangaje. Minisiri Bizamukama kuri uyu wa 12 Nzeri yasobanuye ko hakozwe iperereza kuri iyi mpanuka. Bigaragara ko umushoferi wari utwaye bisi yarenze ku mategeko y'umuhanda. Uyu muyobozi yibukije ko iki kigo gitwara abantu bakorera ingendo mu Rwanda na Uganda ifite inshingano kugenzura imodoka zacyo, kikerekana ibyangombwa by'abashoferi, n'icyemeza ko bahuguriwe gutwara imodoka koko atari abaferi bapfa gutwara gutyo gusa. Byaje kugaragara ko uyu mushoferi rero yakoze amakosa mu gutwara iyi modoka, bizatumye igongana na fiso maze imodoka ikibarangura. Abantu umunani ku kanya kasiga ubuzima, harimo na Aline umunyarwanda kazi w'imyaka 28. Ni inkuru yashenguye benshi. Abantu umunani abandi 40 bakomeretse. Ntabwo ari impanuka yoroshye kuko ngo ari baranguye irongi iri barangura. Abaje kureba basanga nyine abo bashizemo umwuka bapfuye. Abandi bahita birukanwa ku bitaro kugira ngo bakurikiranwe bageze kwa muganga. Jaguar Express bimisi 10 yahaye niyo kuyitekerezaho ngo arebe neza imikorere yabo. Ari benshi babyumvisha avuga ko byari bikwiriye kugira ngo bongere bicare bige, bongere bicare barebe ku makosa bakora maze izo mpanuka zato nato zihagarare. Nibyo kuvuga ngo batuwe satani ngo bavanye bagomba gutanga ibitambo n'ibiki, ibyo muri business ntibikora. Ahubwo akwiriye gukurikiza amategeko baba basabwe kubahiriza, bitashoboka batabishobora bagahagarika business abishoboka ariho babikora. Iminsi 10 ntabwo ari iminsi mikeya. Ku munsi nibi imodoka ikora turu zigera mu 8 ngana mwe ni mubare inshuro uko bije n'iminsi 10 amafaranga arimo babahombye. Ariko nyine ngo nakundi ndetse Uganda ari kubigenza yagomba kubanza yica zi society kabanza yamenye neza ku buzima bw'abantu atari bwo gupfa gukiniraho. Izo bisi zigomba kuba zigenzuwe neza n'abazitwara bagenzuwe neza. Tuki kubivuga kujyanye no gutwara abantu n'ibindi mu Rwanda kuba bimenye kare muvuduko barawugereranya, ndetse uyu munsi bakizeho n'imihanda yihariye yo kujinyurwamo n'imodoka zitwaye abagenzi. Umuyobozi mukuru ushinzwe itumanaho n'uburezi mu mujyi wa Kigali Emaclodine Nirenganya yatangaje ko inzira ziharirwa bisi zitwara abagenzi dedicated baseline zizatangira kugeragezwa mu mezi atandatu ari imbere. Inzira za bisi nini zitwara abagenzi zizafasha mu koroshya urujya n'uruza ndetse n'umuvuduko w'ibinyabiziga byatumaga abakoresha uburyo bwa rusange mu ngendo batinda mu mihanda. Nirenganya Emma Claudine yabwiye The New Times ko gushyiraho izi inzira zagenewe bisi zitwara abagenzi gusa ari umwe mu mishinga migari ya guverinoma izafasha mu gukemura ibibazo by'ingendo. Yagaragaje ko bishobora gutuma abantu bayitamo gukoresha imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange kurusha uko bakoresha izabo bwite, kuko bizagabanya igihe umuntu amara ategereje bisi kikava ku minota 33 kugera ku minota 15. Ati mu mezi atandatu tuzatangira gukora igereranya cyangwa igerageza ry'inzira zihariye za bisi zitwara abantu mu buryo bwa rusange, aho ibice by'imihanda bizajya bibarirwa bisi zitwara abagenzi mu masaha baba ari benshi peak hours. Bitewe n'imiterere y'umujyi wa Kigali usanga amasaha abagenzi baba ari benshi ari mu gitondo guhera saa 12 kugera saa 4 ndetse na nimugoroba kuva saa 11 kugeza saa 4 n'igice. Umujyi wa Kigali wagaragaje kuri mu gushyiraho ibikorwa remezo bizabufasha mu gukora ingerageza kuri uwo mushinga. Biteganijwe ko igeragezwa ryabyo rizahera ku muhanda uva mu mujyi rwa Ndexo na Tibeki Poroso bikazakomereza ku mihanda wo mu mujyi Kimirongo no ku muhanda wo mu mujyi Kicukiro. Umujyi wa Kigali ukomeje gushyira kandi imbaraga mu kubaka ibikorwa remezo by'imihanda ishobora kwifashishwa nk'uwaka imicanga Kacyiru Golf Course Nyarutarama ushobora kwifashishwa n'abatuye Kibagabaga Kimironko na Remera berekeza mu mujyi. Harundi kandi muhanda uri inyuma yahoze Expo View Hotel uteganye na Stade Amahoro Kagara Baho Hospital Nyarutarama ndetse n'umuhanda wa Kabeza Mwitunda Busanza ushobora gufasha abavuye muri Kanombe Niboyi n'andi batanyuze umuhanda mugari. Mu bindi mujyi wa Kigali uteganya gukora birebana no guteza imbere ubwikorezi rusange nuko kagari ya Nyabugogo ishobora kuzura mu mwaka wa 2027 aho iteganijwe kizatwara ari hagati ya miliyoni 100 z'amadolari n'ijana 150 z'amadolari. Hari kandi undi mushinga wo gukoresha utumodoka two mu kirere. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Dusenge yumva ya Samuel arutse gutangaza ko inyigo yawo yarangiye kandi ko uri mu bizakorwa mu myaka 5 iri imbere. Mukagenda mwicaye ku nsinga.
mu kirere. Byose biri gukorwa ku bw'ibyiza by'abanyarwanda na guverinoma ibitayo. Jaguar, mu kwitekerezaho u Rwanda marere ndabashimiye. Pome, urubuto rw'inyamibwa ku buzima. Gusa tugera uduhenze batubwira ko ruzira mwanote mu kirere kuko ngo ntirwera mu Rwanda. Ariko ye, ntuzongere guhendwa ngo uryo ubara utinya gushirirwa. Hinga pome mu Rwanda kuso bwose ushaka. Ubu wabona ingemwe za pome y'ubwoko bwose wifuza. Nziza, zikuze zitakugora guhinga kandi zibanguriye bituma zera kandi mu gihe gito. Rero umwaka umwe yingiye rero umwaka. Eh, uyeze kabiri. Kumuka ustani bwawe utere mu biti bizana umwuka mwiza binakuzana intunga mubiri wiriye. Rubyiruko namwe bakuru, ubu mwaka iri gitifaranga muhinze pome mu Rwanda. Ngaho andika izi nomero tugufashe kubona imbuto za pome byoroshye cyangwa duhamagare ushira amatsiko ku buhinzi bwa pome mu Rwanda. Nimero ni 079 12 34 76 cyangwa 078 15 25 57 75. Wanatwandikira kuri email hingapome@gmail.com. Hingapome, witeganirije kandi ube utemba itoto kubw'intungamubiri za pome wihingiye. Ushobora guhubuka urabona ifite agashami gatoya. Eh, ubwira n'izi ngizi.